Sashimwe bene data, ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Umunsi twongeye kunezerwa kubw'uyu mwanya mwiza Imana iduhaye kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana rya buri munsi. Umunsi turavuga ku magambo dusanga mu gitabo cya kabiri cy'Abami, ibice 13 n'ibice 14, ndetse no mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma. Zo gusoreza mu gitabo cya kabiri cya Timoteyo ibice bitatu ku ngoma. Mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma ni ibice 25. Magambo twasomye muri iki gitabo cya kabiri cy'Abami, ijambo ry'Imana ryongera kutubwira ko ibiri muri iki gitabo ntibikomeza kugenda bivuga ku bami bagiye bategeka cyangwa se bayobora Abisirayeli mu byiciro bigiye bitandukanye. Igitabo cya gice cya 13 kiravuga ku by'umwami cyangwa se iby'ingoma ya Yehowahazi. Uyu Yehowahazi yayoboye Samariya, ndetse bakomeza banatubwira uburyo yasimbuwe n'umwana we. Ariko kandi icy'ingenzi twabonamo muri iki gitabo cya kabiri cy'Abami ni urupfu rwa Elisa uhereye ku murongo wa 14 ngo kandi Yehowasi akiri ku ngoma ye, Elisa afatwa n'indwara ariyo yamwishe. Yehowasi umwami w'Abisirayeli aramanuka ajya aho ari aramuririra, aravuga ati: "Ye baba data we, ko wari amagare n'abanyamafarashi ba Isirayeli." Elisa aramubwira ati: "Enda umuheto n'imyambi." Nuko arayenda abwira umwami w'Abisirayeli ati: "Fata umuheto mu kuboko." Awufata mu kuboko, Elisa ashyira ibiganza bye ku by'umwami, ahera ko aravuga ati: "Kingura idirishya ryerekeye iburasirazuba." Ararikingura, Elisa aramubwira ati: "Rasa." Ararasa, avuga ati: "N'umwambi w'Uwiteka unesha." Haleluya! Ni wo mwambi wo kunesha Isiriya, kuko uzatsinda Abasiriya muri Afrika kugeza aho uzabatsembera. Ni ukuvuga ngo iki ni cyo gikorwa cya nyuma Elisa yakoze ubwo yavuganaga n'umwami. Kuko mu mirongo yo hepfo tubona ko amaze kubwira umwami ibyo kunesha, muhaye n'ikimenyetso amubwiye ko ari umwambi w'Uwiteka unesha, baratubwira ngo arapfa. Umwambi w'Uwiteka ni unesha, ntagwanisha amaboko y'abana b'abantu, ntihanesha ubwenge, ntihanesha amafaranga, ahubwo ibyo ducamo byose Uwiteka ni utuneshereza. Imana ishimwe cyane. Mu gitabo cya kabiri cya Timoteyo ibice bitatu cyatangiye kivuga ibigendanye n'ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Aho ijambo ry'Imana ryavuze uhere ku murongo wa mbere ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya. Iri ni ijambo rikomeye, kubanga uko abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batarabera, badakunda n'ababo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana. Bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Abameze batyo ujye ubatera umugongo. Ni amagambo menshi ariko arimo inama nziza nk'abakristo cyangwa itorero tugomba kwifashisha kuri iki gihe kugira ngo dusobanukirwe neza iby'iminsi tugezemo. Ijambo nyamukuru ry'uyu munsi
ikomeza kudukangurira gukunda no gusoma ijambo ry'Imana riri ku murongo wa 16 na 17 w'iki gitabo cya kabiri cya Timoteyo bice bitatu. Mu murongo wa 16 uravuga ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya kumuhanira ukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abe ashitse afite ibimukwiriye byose ngo abone kugira ngo akore imirimo myiza yose. Jambo niri rivuze ngo kugira ngo umuntu w'Imana abashitse rwose kandi afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Imana ishimwe cyane mu byo dukora, mu myizerere yacu, mu mibereho yacu ya Gikristo. Ni byiza ko niba tuvuga ko turi abantu b'Imana cyangwa abana b'Imana, hari ikigero gikwiye kugerwaho kugira ngo Imana itwemere kandi Imana itwishimire. Kwemerwa n'Imana no kwishimirwa n'Imana ntabwo ari ikintu gipfa kwizana, ni ibintu biharanirwa, ni ibintu bikorerwa. Kuko niyo urebye muri Bibiliya abantu Imana yagiye itangira ubuhamya nuko hari aho babaga bagize kunesha kandi bagize kwambara imbaraga. Ariko hano ho kugira ngo tubashe kwemerwa n'Imana kuba abantu b'Imana bashyitse, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nuko tuba twamaze gutunganywa n'ijambo ry'Imana n'ibyanditswe byera. Ibyanditswe byera byose bibasha kugira umumaro wo kutwigisha, kwigisha umuntu, byarangiza bikatwemeza iby'ibyaha. Kandi muri uko kwemeza umuntu iby'ibyaha, nibyo bihindukira bikamutunganya. Kuko umaze kwemerzwa iby'ibyaha, uba ugomba kubyihana. Wamara kwihana, amaraso ya Yesu akagutunganya, akakuhagira, akakuboneza. Wamara kubonera, Imana umwuka wera agakomeza kukwigisha no kukuba hafi, akwigisha kugenda ukiranukira Imana. Rero iyo wamaze kwihana ibyaha ukamara gutunganywa, ukamara kwemera kuyoborwa n'umwuka wera, ugenda ukiranuka, uhinduka umuntu w'Imana ushyitse. Imana ishimwe cyane. Rero nshuti bakundwa bene data, ndabifuriza yuko mwaba abantu b'Imana bashyitse. Imana igushyize ku gipimo kugira ngo ugaragaze ibiro bikwiriye. Imana ikurebye igutangira ubuhamya ivuga iti uyu nubwo ameze gutya ni umwana wanjye ndamwishimira. Yejejweho ibyaha bye kandi yaratunganijwe. Icyo ni Imana idushakaho. Hari abantu bari mu itorero uyu munsi wa none bapimwe batashyika, ariko turashaka kuba abantu b'Imana bashyitse kandi bafite ibibakwiriye kandi babasha gukora imirimo myiza izatuma babona ubwami bw'Imana. Ibyo ni byo mbifuriza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.